ntego. Ajya gusohoka ikigo uwo munsi. Sinago ziko ari nyuma gusa icyo nzi ni uko mbere y'uko tubonanye bimubanye mu gihe twabonanye twabona ko turi bukora mwaganiriye ku bijyanye n'iki twari turi kuvugana urabona ko twari guhura uwo munsi birangira tunashwanye pe mwarashwanye ariko ntabwo byari nyamukuye iki nyamukuye yari yambeshye aza atinze muraswana none se mukimara guswana wabonye yabyakiriye ate ntabwo nyine bikomantiza cyane ngo utindeho ako nyine byaramubabaje ariko none se ukuntu zitoni yakiyahuye nzi ko atabyo nese ko mva mwe mwashwanye ukabuza ibyabaye twagendera kuki yewe bitewe n'ukuntu ntabwo twashwanye ku buryo byatuma ajya kwiyahura ariko ntabwo atari icyo kintu cyatuma abigenda kuri ni abantu zisaba bafite gahunda yo kuba bahura cyangwa bagira ahantu bajyana ibindi byo nta kintu na kimwe ntaba mbizeho ndetse mu busanzwe ni bande bakunda gutorokana ikigo cyangwa se kujyana ahantu henshi hari inshuti ze yakundaga kugendana nazo ariko sinzi nimba ari bo zitwa ngo iki harimo jimmy undi we niwe wenyine n'abandi jimmy nawe murigana murigana noneho rero dushaka ngo udufashe kumenya ese toni kuva mutandukanye byaba byaragenze gute yaba yarahuye n'abandi umenye n'uwa jimmy nimba ari umuntu akunda kujya kureba cyane bakaba baranajyanye uwo munsi saba rero urakoze ibigize utakoze serivisi bimeze bite mpamvu shaka ari nawe nsigaye ngukeka ikise mpamvu aho ntiwagiye mu rukundo uriya mpamvu ntabwanje ahubwo wose ahubwo mva ngiye nkugira inama si byo y'ukuntu ngiye nakugira inama ndi umuntu w'umugabo ngiye inama se mpamvu nakugira inama y'ukuntu wateta icyana kiza muri kino kigo ukava muri izo stress z'iwanyu izo nama zawe utakoresheje kuri ariyane rega ariyane buriya ni umuntu ariyane yarakunaniye mpamvu ariyane we ntabwo yananiye buriya utuntu ngenda mucangamo buriya utuntu ambwira tutari kumwe uratuzi buriya umugoroba aba ni nge saa sita aba ari nge ariko kuba turi mu bantu akanyanga ntabwo nzi impamvu mpana yanjye we ahubwo ni hari ikintu wowe utazi buriya urukundo ruba rwihishe urukundo ntabwo ngo rwereke abantu bose bonye hoya buriya nkunda mu ibanga rikomeye cyane ahubwo se mbwira nake gakobwa wasariye aho ntiyaba ari nikisi ubwo ntiyaba ari bera kagakobwa kiga hano haruguru buriya seka reka mba nibereye mu bitekerezo byaho mu mani ntabwo ariko buriya nta muntu utagira ibibazo iwabo buriya ariko twese turabyirengagiza tukaza nyine tukinjoyinga bro ariko nyine ndikuguke wowe nta bintu ujya gutereta ngeze subiza ko mba nikunda ariko ubona ntukunda nikisi ntabwo byabura ariko nyine nabitanje ntabwo bigiye kure cyane ntaribiri kambe nikomereje nigendere ariko nyine ujye ugerageza ucirinde ntaribisebeje we meze neza
Yagushakaga wogiye kumureba. Ukigira umubwiye niwe uncakaze kunyirebe. Yakuze dia wagiye ushyira mu gaciro. Ubu ngo nagenda ngwira umuntu ngo. Nakubwiye ngo nanga ubujaje kugira agenda umubwire aza nyirebe. Komeye ari kurose rya rwamaga. Nakubwiye ngo agenda umubwire aze agire te. Akwirebe. Sawa. Umva bro. Iyi nzagukonfirma sho. Reka mubwire. Ubundi se wowe ninde akubwiye ko mwiza kunda baby abajama nkawe biba nk'urumogi mane. Indi nk'urumogi. Wowe. Aho urumogi urenda kukwica. Jowe reka mubwire. Uri ya mwana wakugira kwemera. Eh. Sha ya yajya kuri pede. I cumuka. No munsi namukonfirmye usibye ko bitaragenda neza ariko we nujyayo. Ahantu wacya zakugarukiriza. Muri muhazi shumo zakunwisha amazi. Ubundi mbonete. Umunguri ritinga abuza abafollowers mfite mu kigo. Uzaba crash mfite. Byonyine film mfite muri iki kigo. Mwiza byonyine ashobora kumva ngo namwinje. Icyo kino nicyo kizakwica. Kiriyo kizakwica. Nizere gashakira abajama bari sereye nkanje mana. Abajama bari pose. Igambugire se ukuntu basaze hano nindakwemeraho. Yewi. Uzagende no gutereta uhehese. No muri bimwe bamaso n'abawudu bewe ni baba. Ngo reka reka bafundi. Ngo reka tubigire game. Ngaho nari nje mwemeze ko uri hasi yanjye. Nari dushete iki? Dushete iki? Nje mbwira sha. Ndashite impsiko yanjye. Oya ubwira bwa bufose bwe bubiri wazanye ngo ubwo kwishimisha nzahita mbuka. Do na jump. Uko ari bitatu. Nzabitware. Kira. Ma we sizeye iki washizeye iki? Okay, ngerekanwe nge mare yose uzafungura utware. Bro, mwiza nakwemera. Dushaka umugabo. Dushaka umugabo w'iki? Wori iki? Na kibazo. Umurabyemera. Ubwiza ukuri. Mwiza niwe udashaka kwiteranya nanjye. Nta gushaka kwiteranya nanjye. Naribi. Ubundi umva mwiza abantu yishakira. Yishakira utujama nyine turi serie mate. Kaca mu makarifiti urumva. Ubu nawe uri kwibara mu majama ari. Ko no ziyo muciro hande se. Ziyo muciro hande se. Yewe yera mu bonye rwandi rwanjye nziko tugiye guhura. Eh. Eh shumbi bitatu.
Nese ni ndo akongoje mana. Abundira mu bibura bona yakwemera mana. Sikura mwana ashaka kwararira ntekereza mana. Uramuzi. Ifo. Wari wagire wundi se mujya muvugana. Nose nkubwiye ko twavuganye byagenze gute. Urumva ndi n'ikimishije. Ya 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 ya. Amane katuriki ibintu bya brand. Kaze nk'ereka ari abana mbemeze sha. Bana b'ikigari nge nta mikino njangira. Ese jure urabona biriya bintu mbaga ari bibuzana ni jambaga mana arabizana kanyuma. Uramwizeye? Sha ndamwizeye kabisa. Sha nzi ibyo bintu byanjye rero sinzi rimba binakunda. Sinanawe. Ese ibyo bintu wumva birubuze kuko njye n'ubwa mbere sinzi rimba ibyo bintu byanjye bijya bikunda pe. Mwaka twizeye ko ari bibuzana siko atari ubwa mbere nayo mbwiye mu bintu byanjye. Mbaga hari ubwa mbere bigeze mutuma ngabizana. Ubwa mbere mana yarabinzana ketse nimba ubwo ari bunengwa. Akamuzi nabizana ushaka gutegereza cyakoze nabizana se batangira nabizana baguye icyo ushaka nari bombwire wese wari wabikoraho njye sirabikuzamo mwape mane mbaga nabyo nakwibwa mutuma mbaga arajugaza mane subwo nawe uzi bera nyine ndabyemeye arajugaza gusa nyine turi gake gake gusa siko atari ubwa mbere mutumye nabizana kuba atari ubwa mbere bivuze ngo n'ubu ngubu uramwizeye si nta mwizerwa rigaje nakurinde I'm going to go to the house. Sigewa natugenda tumeze gute. Yego. Simbivuze nda. Arya washese? Nchese fosi zanje byiri na jumper yanje. Nzabitware. Bihagaze bihunda. Kugira mbikwemeze ni mugoroba uzi ko no buryo dukatana mu mana umwana sha. Ndi hano kugira nje ndi hano washese. Mwizumva abana abaja mashaka. Abajama bana. Abajama afite utwana mutwe zinyine abajama. Tuzo arakubwa kugenda urye arakubwa kugenda urye imana shaka nyina abajama. Aba wese wese urumu wowe wudu ubone ibigambo byonyine ugira ugenda uwawe nagiye muzana aho bya bigambo bya umubwira ubugore. Yindira mama. Umubwira ibifilime n'ibitende. Inda kubeta bugara ya jamare bitenge. Inde inde. Yega kadi. Ntabwo nyamvuga ibi ntabwo navuga ibitenge imbere ya mwiza. Yereka gwereke. Ahubwo ya kubonye itakubona mu gitenge. Abundi giye mbona ute mana. Nkubona nka to wo muri je. Uko giye guri ye club wana mu kigo. Ah ibyo ngi byaza gukubita. Ibyo rero ni byaza ni byo bizatuma guha. Yereka mubwire ufite ibintu nka sa na muri shisha na hataje mu ngi amagambo yanjye. Acyumva titre yanjye izina ryanjye. Bro. Yereka mwereke simari suhari. Zabibone. Turi ku cyumweru do. Guhera kwa mbere uyu munsi uzongera kugira. Sige bona tumeze gutya asigaye tugenda turi kumwe ari kwisetsa. Yego. Kubera utuntu bita. Wowe uvuze kwa mbere ze kuza nimugoroba muri muvu y'ibintu. Ari kugenda suka mureho kamubwira ubugoryi ibyo bimaze iki akakubona nk'igicucu kigende. Ubugoryi bw'amasabiri. Turumva muza yago umwanya w'ubugoryi ngw'amasabiri. Turabirembe. Iki cyo namaze kubona. Muza namaze kumukomprima. Wewe none ajyayo akagwe minota 2. Ibihumbi 10 nzabigo. Nihe kubu ugize gushyiraho mari n'ibihumbi 100. Yego nzabiguha. Ntakina nanjye. Cyane ni twa twana ugenda ukabeshya ukadukana ngo nzagushyira muri club ngo ukine ngo ukorere iki. Wari wambona ndi gutereta njyewe. Wari wambona. Stoman Jerry se gufasha. Uzawo ziyabyibonera. Uriya mwana kuva naza hano. Niwe muntu wenyine napangiye. Nanjye rero muntu wenyine napangiye. Gahunda zose mufiteho. Bro. Uzibonera. Ahubwo wereka nkubwire ihebe hakiri kare utaziheba ubona ibintu byarangiye sibyo washese na shese ngiye inkweto zanjye ebyiri za 2050 na socks zaba zirimo ngo nzi nzambara na kwambara biriya bintu umva akagani gagakenye na sock ibi byose mbagomba ukenye sock gusa uzaba ugiye kwa na gutsinze byarangiye uzaba ugiye kumubwira ubundi kubetinga nanjye ni nko kubetinga n'urupfu si mari so reka nkwihorere ni igendere muzajye nkwihorere Bro, sushe se borza. Ndazishese. Kanje ubu ngubu arananyene mane kanje kureba umwana uje mura. Yakubonye mana wone. Ubona icyato mu kiri kugenda gutya. Dore, bera bazagutiba ishanga sha. Ehe. Sobaye. Sha nabyo byoroshye.